Ubuhanga bwabo ni abaporofeseri n'abadogiteri. Izo doctorat, izo professorat bananirwa kuzikoresha mu by'ukuri na hariya hakurya bose babyanga, ntabwo babyanga kuko nibyo baba bavuga bumva ari ibintu bisobanura ibintu, sibyo? So rero nicyo navuga, bagerageze ku buryo aho bakura, aho bagakwiye kuba bakura iryo vomo ku barevolutionneri bandi barahazi, uwo kwa Max, kwa Karere Max, wo kwa Mao Zedong, urumva, abo kwa NRM, abo kwa nko mu Rwanda habaye revolution ya RPF, abahe hose niba hari icyo bakura muri CNDD simbizi, aho bakama ikimasa pe, nta kintu mbonamo. Ubu se M23 umuvuduko wayo imaze kugira imyaka ibaye 10 n'ingahe, urumva yabuze ahantu yafatira kubera ko aba revolutionaries nkubwira bose, Museveni yahe kwa Museveni yahereye 81 kugenda 86, si 5. Hano mu Rwanda haba revolution imyaka 4, 9 94, si imyaka 4, almost ijya gusatira 5, urumva? Yego. Abadede sinzi ibyo barimo bicangamo byabo kuko kandi uzacunga neza utagiye mu marangamutima ubona ko M23 y'iki gihe yavugirijwe induru n'amahanga, sibyo? Yego. Nishize byarabaye, ariko iyi ngiyi irimo induru nyinshi cyane z'amahanga. Ibihugu byarahagurutse biza bije kurwanya M23 byitwa Samidi SAMIDRC. Wambwira ngo na brigade za mbere zarahagurutse za MONUSCO, ariko urabona ko M23 ukayibyaza umusaruro ugakuramo success. So, nibahatane rero barebe, ariko banamenye yuko bafite ibintu byanditse ku kibaho, urumva? Yego. Hari abantu bambwiye kera twiga ngo hari nk'umwana washoboraga kuba waha nk'ikizami, sibyo? Ukamuha question réponse, n'ubundi akanga akaba uwa nyuma. Atazi gukopera se? Gukoporora. Gukoporora aha kanitahire. Twitahire, ndabizi ibitutsi byabo birahagije, abantu bari buntuka, ariko ibyo barabareba. M23 y'u Rwanda ni impapuro mu ntoki z'abarevolutionneri, inkomarume za revolution muri East Africa, sibyo? Yakoporora rwose, ikajya ikoporora yandika ibisubizo. Irwana ifite iby'intuze. Izo mpapuro ziriho icyo bagira. Barakizi. Icyo bakigiraho kwa. Ariko gukoporora nta karamu bafite. Kanitahire. Bari aho barakize gusa, bari mu mamodoka arahenze, bari mu kindi kintu nk'ibyo ngibyo. Hano mu Rwanda urugamba rwo jenoside rukimara kurangira, urumva, hari nk'urugero, hari imodoka Pasiteri Bizimungu yari yarahunganye ya Electrogaz, kuko yarayiyoboraga mbere yuko ahunga Habyarimana. Akimara kugaruka, urumva, hano mu Rwanda uko byavuzwe icyo gihe ndabyibuka, iyo modoka ashobora kuba yarayisubije mu maboko ya leta, uko ngira ngo nubwo ari perezida cyangwa yarayisubije. Uzi impamvu nk'ako kantu umuntu aba akazanye? Iba ari imodoka yani ya kifahari, ni imodoka iba ikomeye, ihenze, imeze neza, ariko mu gihe cy'intsinzi, reba hano, icyo wita intsinzi gishobora no kuba igihe cyo gusubiza, urumva, ibintu bihenze mu rwego rwa politiki. Aba ngabo baratsinda bakajya mu mavewiti bagatse, kandi ni igihe cyo kwiyereka abaturage, urumva, ko mutarajya mu bintu bihenze. Taragera ku ntsinzi. Urumva, ariko iyo ubarebye barasirimutse pe, bambaye amazahabu, bageze gute ahantu hose. None se ubwo ngubwo wambwira ngo ibyo barimo gukopera ni ibihe? Urupapuro barufata bagafata inkota bakayishyira mu mufuka kandi bari mu Ariko kizami. Banza uri umunyeshuri wakoperaga cyane. Ntabwo nakoperaga, ariko gutsindwa ufite impapuro, gutsindwa ufite inoza nabyo ntabwo bishoboka. Reka Urumva? katwandukura, nabyo ni akazi. Umwana wese afata urupapuro ararurya. Ubwo se N'uyu munsi ndamwibuka. Ubwo yari yishimye? W'umukobwa. Yahise arya shimwe, ariko Yahise arurya rwose, kandi yasigaje ibibazo bibiri, ararurya, umwarimu arakubita yanga gucira. Ararumira. Umva, ararurya pe. Ubwo noneho bamujyana kwa préfet, urabizi nawe mu bafureri. Ikiganiro ugende, ibintu barimo kunyohereza. Marisha, reka nawe, perezida aranarenze, ariko burya. Nibyo koko babivuze ukuri, uwambaye neza agaragara neza kandi aba abereye ijisho. Ushaka kwambara ukaberwa cyangwa guha impano umukunzi wawe atazigera yibagirwa? Igisubizo ni Diabetic Collection. Tugufitiye imyenda itandukanye ku bagabo n'abagore iva muri Amerika. Si ibyo gusa, kuko dufite n'abadozi kabuhariwe guturuka muri Ghana na Nigeria, aho dushobora kukudodera modeli yose wifuza mu iti isobanutse, yayindi twita iy'abasirimu. Benshi barahita bibaza bati: "Diabetic Collection ikorera he?" Dusange hano kuri Prince House mu nyubako ya Kifaruma, tuguhe ibikubereye kandi ku giciro cyiza. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri iyi nimero uri kubona munsi yawe. Ubu ntiwahangayika kubera ibura rya esansi. Muri Gugaga Cars twabazaniye imodoka z'umuriro zitagombera esansi. Ukeneye kandi no kudutuma Korea, China, Dubai, turahari ngo tukuzane imodoka yitiyemo kandi wizeye. Tubafitiye n'izindi modoka zitandukanye, aho ushobora kuza ugahitamo iyawe ku giciro gito cyane. Ku bindi bisobanuro wanyura kuri nimero 0788323266 cyangwa ukatwandikira kuri gugagacars@gmail.com. Hitamo Gugaga Cars, ntago uzicuza. Buriya rero abantu sometimes, kuko niyo tubaza gutya, hari igihe uvuga uti nka Sandrine, iyo tuba turi kumwe mu bintu nk'ibi ngibi 2012, tuba dukora ibindi bintu by'ibiganiro birenze, ntagera kuri iriya point yo kuvuga ngo aba bantu bahoranye abadiplomate ku rwego rukomeye, wenda ugasanga uribukamo nka babiri, sibyo? Yego. Twagera ku bantu wenda bari bashoboye, ugasanga baribukamo nka batatu utakibona bakiriho. Numara kuzimya kamera uze kumbwira, nkubwira abo nirirwa mbona kuri televiziyo y'u Rwanda basobanura ibintu n'iki n'iki, kandi babaga muri M23 na za CNDP na za CNDP. Ubuhanga bwabo ni abaprofeseri n'abadogiteri. Izo dogitora, izo profesora bananirwa kuzikoresha mu by'ukuri na hariya hakurya bose babyanga, ntabwo babyanga kuko nibyo baba bavuga bumva ari ibintu bisobanura ibintu, sibyo? So rero nicyo navuga, bagerageze ku buryo aho bakura, aho bagakwiye kuba bakura iryo vomo ku barevolutionnere bandi barahazi, uwo kwa Max, kwa Karere Max, wo kwa Mao Zedong, urumva, abo kwa NRM, abo kwa nko mu Rwanda habaye revolution ya RPF, abahe hose, niba hari icyo bakura muri CNDD simbizi, aho bakama ikimasa pe, nta kintu mbonamo. Ni ukuvuga ngo akarere kaba kicaye gafite iyo richesse, sibyo? Yego. Ubwo tuyitirira ayo mariba nyine, wavomamo ukabona ukuntu wovercominga ikibazo na challenge uhuye nayo, Sandrine. So muri pedagogy babyita matériel didactique, mbyite gutyo muri ubwo buryo, imfashanyigisho. Kugira ufite isomo wariteguye, ariko ufite n'ikirigufasha kumvikanisha iryo somo. Ubu se M23, umuvuduko wayo imaze kugira, imyaka ibaye cumi n'ingahe, urumva yabuze ahantu yafatira kubera ko aba revolutionaries nkubwira bose, Museveni yahe kwa Museveni yahereye 81 kugenda 86, si 5? Yego. Hano mu Rwanda haba revolution imyaka 4, 1994, si imyaka 4 almost ijya gusatira 5, urumva? Yego. Abadede sinzi ibyo barimo bicangamo byabo, kuko kandi uzacunga neza utagiye mu marangamutima, ubona ko M23 y'iki gihe yavugirijwe induru n'amahanga, sibyo? Yego. Nishize byarabaye, ariko iyi ngiyi irimo induru nyinshi cyane z'amahanga. Ibihugu byarahagurutse biza bije kurwanya M23, byitwa Samidi. SAMIDRC. Wambwira ngo na brigade za mbere zarahagurutse za MONUSCO, ariko urabona ko M23 ifite ukuntu igomba kurwana vuba na bwangu kugira ngo iki kintu cyayo kitazaza, iki kintu irimo kurwanamo kitazarambirana, sibyo? Yego. Kandi bakageza umusaruro na ingredient bafite. Kabila uyu munsi sinumva Kabila avuga, urumva? Bafite iki kintu cy'uko leta irimo gushaka guhindura itegeko nshinga, ntabwo ubona ko irimo guhagarara ngo bashingaraze. Ubundi iyo adversaire akoze penalty ntuzi uragira, nubwo yawukoza ku kuboko urarekera muti mujye muri VAR. M23 yagiye igakinisha leta ya Kinshasa, ikabwira iti mufate VAR mutubwire ikintu kiri muri iriya tegeko nshinga bashaka guhindura. I don't know. Icyo gihe ucunga weakness, urumva, ukayibyaza umusaruro, ugakuramo success. So, nibahatane rero barebe, ariko banamenye yuko bafite ibintu byanditse ku kibaho, urumva? Yego. Hari abantu bambwiye kera twiga ngo hari nk'umwana washoboraga kuba waha nk'ikizami, sibyo, ukamuha question réponse, n'ubundi akanga akaba uwa nyuma. Atazi gukopera se? Gukoporora. Gukoporora aha kanitahire. Twitahire, ndabizi ibitutsi byabo birahagije, abantu bari buntuka, ariko ibyo barabareba. M23 y'u Rwanda ni impapuro mu ntoki z'abarevolutionneri, inkomarume za revolution muri East Africa, sibyo? Yakoporora rwose, ikajya ikoporora yandika ibisubizo. Irwana ifite iby'intuza. Izo mpapuro ziriho icyo bagira. Barakizi. Icyo bakigiraho kwa. Ariko gukopora wagira ngo nta karamu bafite. Kanitahire. Bari aho barakize gusa, bari mu mamodoka arahenze, bari mu kindi kintu nk'ibyo ngibyo. Hano mu Rwanda urugamba rwo guhagarika jenoside rukimara kurangira, urumva, hari nk'urugero, hari imodoka Pasiteri Bizimungu yari yarahunganye ya Electrogaz, kuko yarayiyoboraga mbere yuko ahunga Habyarimana. Akimara kugaruka, urumva. Hano mu Rwanda, uko byavuzwe icyo gihe ndabyibuka, iyo modoka ashobora kuba yarayisubije mu maboko ya leta, uko ngira ngo nubwo ari perezida cyangwa yarayisubije. Uzi impamvu nk'ako kantu umuntu aba akazanye? Nyine ushobora kudahuza ibintu byo hakurya no hakuno, amateka ntabwo ahura, buri gihugu kigira amateka yacyo, bien sûr. Ariko urumva nk'iyo modoka yari Benz, abantu barayizi, urumva? Yego. Iba ari imodoka yani ya kifahari, ni imodoka iba ikomeye, ihenze, imeze neza. Ariko mu gihe cy'intsinzi, reba hano, icyo wita intsinzi gishobora no kuba igihe cyo gusubiza, urumva, ibintu bihenze mu rwego rwa politiki. Aba ngabo baratsinda bakajya mu ma V8 kandi ni igihe cyo kwiyereka abaturage, urumva, ko mutarajya mu bintu bihenze. Taragera ku ntsinzi. Urumva, ariko iyo ubarebye barasirimutse pe, bambaye amazahabu, bageze gute ahantu hose. None se ubwo ngubwo wambwira ngo ibyo barimo gukopera ni ibihe? Urupapuro barufata, bagafata inkota bakayishyira mu mufuka kandi bari mu Ariko kizami. banza uri umunyeshuri wakoperaga cyane. Ntabwo nakoperaga, ariko gutsindwa ufite impapuro, gutsindwa ufite inoza nabyo ntabwo bishoboka. Kanitahire. Gutsinda. Nibukije umunyeshuri twiga mu bapadiri bigeze kumufatana na umugabo wa chimie, yigeze kumufatana urupapuro ruriho chimie. Ruriho chimie, utuntu twose baba bamwandikiye yamuhereza. Urumva, iyo gufataga, urumva, bahitaga baguha zeru, bakanakujyana kwa préfet. Namureka. Urumva? Akatwandukura nabyo ni akazi. Umwana yahise afata urupapuro ararurya. Ubwo se N'uyu munsi ndamwibuka. Ubwo yariye chimie? W'umukobwa. Yahise arya chimie ariko. Yahise arurya rwose, kandi yasigaje ibibazo bibiri, ararurya. Umwarimu arakubita, yanga gucira. Ararumira. Umva, ararurya pe. Ubwo noneho bamujyana kwa préfet, urabizi nawe mu bafurere. Asanga arumvise. Ati yakope, yagize iki n'iki, ati ngewe, ati ndaguha zeru. Umwana ati urampa zeru nakoze iki? Rwose. Nakopeye he? Ati ariko ntimukanishyiremo abantu. Aranaburana kuko uwo mugabo yari umukongomani. Kandi nta kamera zari zihari. Gute ko umuvuga ati none se naruriye? Warya urupapuro. Ubu koko warya urupapuro ukarumira? Préfet nawe ntabyumve, atari ko wa mugani noneho umwana w'umukobwa yarya urupapuro ate akanarumira? Ati tubwizanye ukuri. Ararira, sinzamwibagirwa, n'uyu munsi tujya duhura ako kantu. Twahora ari mu modoka nziza nkaseka, nkahita mwibuka. Umuntu ukopera. Ati tubwizanye ukuri. Akopera mu Tubwizanyije ukuri koko, ubu koko namira urupapuro gute? Akanarira cyane marisha, akanarira, akarira cyane, ati ngewe ahubwo sinzi ikintu mpfa n'uyu mwarimu, tupfa iki? Préfet nawe ati none se yaruriye ararucira? Abanyeshuri ati mwabibonye? Arabizi ukuntu abanyeshuri bashyigikirana. Ndetse Ati, twabibonye. Oya, ati ntabyo twabonye. Ati none se bimeze bite? Biri kugenda bite? Biri gupfira hehe? Ati ndaguha zeru. Ati reka ntuma zeru. Ati turaburana mpaka no hejuru na Yemeye hose. gutakaza n'ibere. Ii, ati ntushobora kuma zeru. Urumva, ibibazo byose yari yabikoze kwa kundi baguha ibibazo 10, nka birindwi babimwandikiye, amaze gukora nk'umunani, hasigaye bibiri, kwa kundi wagiraga gutyo ugenda ureba munsi. Urumva uko nawe wakopeye n'ubwo urimo Njyewe kunseka narabitinyaga cyane, narabitinyaga. Najyaga kubona nkabona abana bafite igikayi hano, nkareba ku ruhande hari n'ibyananiye, nareba ukuntu ari gukubura igikayi, nkavuga ati ndapfuye. Njyewe nk'iyo ukabwira papa wanjye ngo nakopeye, yari kumpitana. Navugaga ati bampitana, bambaza ati urabura iki, kuki utiga? Wari ufite iki se wowe byatumaga wiga buri munsi ntukopere? Shangiye ntakubeshya. Wagiraga ubwo Ikintu mwanya. bita chimie, ikintu bita maths, abantu twiganye barabizi. Sha, nahoraga mbona zeru. Cyaragutsinda. Okay, si zeru pe, si zeru komutere, ariko niba ari nko ku 100, ukabona nka 35%. Yari make. Sha, ari make. Ariko byagera mu Rufaransa, mu Cyongereza, muri za ibintu byo kubloka kabisa, barabizi aho twiganye, bazavuge, baravugaga bati Kuki utabikoperaga dukopeze. rero? Ntabwo nari kubishobora. Uzi ko njyewe iniga amategeko bajya baduha nk'ibibazo 100? Ibaze kubloka ibibazo 100 mu mategeko, bati muziga ibi, nibyo tuzabaza, kuko mu mategeko urabizi ko nyine Ubwo umenya ama article ukayashyira mu mutwe. Yego, ariko byagera ku mibare, hari isomo twigaga ryitwaga taxation, sha bikatugora. Umwarimu rero akatubwira ati mufate ibibazo 100. Ariko marisha, uzi ko waduhaga ibibazo 100 ukabloka imibare kandi ugatsinda? Ibaze kubloka nyine, ukiga ibibazo 100 byose ukabishyira mu mutwe, ukabitsinda, ariko imibare wayizana gutyo ngo duhaye imibare. Ngewe ikintu bita imibare, ikintu bita ikintu kirimo imibare, waba ungoye. Ibindi bintu byose, ariko indi mibare Ujya umpa amafaranga se ntiwibeshyeho amazeru? Byigeze kumbaho. Nagiye kuri sitasiyo kuwa 15 kirere ry'itanu. Akira ka kado. Ubwo nebereye mu kiganiro, ujye ureba ibintu barimo kunyohereza. Marisha, reka nawe. Perezida aranarenze, ariko burya nako mana awi, reka twigendere, dutahe. Reka dutahe. Erekana kameramani. Akira perezida maneka nitahire marisha. Ndumva ari ibyo by'uyu munsi rero, reka twitahire. Uyu muntu adukoreye umunsi pe. Ngo yavuze ngo iki se noneho? Icyo nabonye ni uko yavuze ngo Uburundi burakize kurusha Ubushinwa. Oya, bwo buraburusha. Igo katwitahire. Kaze. Rero. Uzi ko ifite n'iminyururu. Ariko iyo ni AI, nese ubona ari iby'ukuri? Ariko ibi yabyambara. Oya, nawe ntabwo yabyambara. Bye bye. Bye marisha, ndagushimiye. Bye. Mbaza Nedil, wigize kurota inzozi zo kuzatunga ikibanza muri Kigali ariko ubushobozi bukaba buke? Niba ikiri inzozi, kuko ubu twakuzaniye ibibanza byiza kandi bya make. Ni hano Rusororo, twakuzaniye ibibanza byiza kandi birengeje mesure, biri muri site. Hari umuhanda, amashanyarazi, amazi ndetse n'amashuri hafi yawe. Ibi bibanza byose bifite ibyangombwa. By'akarusho ni ukugura duhita tukikwandikaho. Ni kuri miliyoni 8 kumanura. Ngwino tugutuze neza kandi kuri make. Ku bindi bisobanuro watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri nimero 0782052939. Inzozi zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe zibaye impamo hamwe na Spiro. Sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, waba utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mitsingi, ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile. Ukimara kugura iyawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe, kuko tuyitarakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendege ya Emile kuri 0788307023, maze Spiro yawe uyibikeho. Kampani ya Enoch Real Estate ibazana ibibanza mu bice bitandukanye bya Bugesera, harimo mu mujyi, ku mazi no mu masantere. Wowe duhamagara wihitiremo ikijyanye n'ubushobozi bwawe. Guhera kuri miliyoni 3,500 kuzamura urabona ikibanza cyiza kandi wihitiyemo. Uhita ukorerwa mutation ako kanya kuko ibyangombwa byose birahari. By'akarusho kandi site zacu tuzikata mu bice birimo ibikorwa remezo, nta kibazo na kimwe uzagira, kuko Enoch Real Estate yaje ari igisubizo ku bashaka gutura cyangwa kubaka ahazabyara ifaranga ritubutse mu minsi iri imbere. Duhamagare kuri iyi nimero iri munsi wihitiremo ikibanza kikubereye. Karibu Enoch Real Estate, gutuza heza. Erega ntabwo iteka umuntu ahabwa ikintu, Sandri. Uko none se ndi wabahaye uburenganzira bwo gutera Bunagana? Si bo babyihaye? Yego. Erega ibitero bya Bunagana birakwibutsa ikintu kimwe no kugaba n'ibindi bitero diplomatique, kuko n'ubundi ni ukuvuga ngo watangije intambara kuri front zitandukanye. Ariko muri politiki urasa nk'umuntu uri mu ndaki usinziriye, utajya niyo usohotse usohora agahanga gusa. Ntabwo bishoboka. Ikikubwira ibi ngibi muri Ventura kubona utabiha imbaraga, sibyo? Ni igihe ureba ukamenya, ukaba uzi nk'abanyapolitike bari bakomeye muri M23, ariko ukareba ugasanga ntibabitayeho kugeza kuri iyi saha. Ntabwo tubona muri enjeu politique yabo. Cyakora abanye bari Musagara ejo bundi barabahaye akazi, urumva? Yego. Urumva koko niko sha baravuga ibigoye mukazana ibigori. Bariya bana ra, yego, twikomereze. Nyine. Bihita bikuderaja, mba nabibonye. Bano bantu byatumye uta bidisturbing umuntu. Yego, utakaza kabisa, ntuze focus. Ni ngombwa ngo ujye gusesengura uri nko muri Cadillac. Cadillac. Nako komeza, ndagasoreza ako Urumva? kantu ngiye kukubwira, yego. So rero aka kantu icyo nagaherekeresha aka ka intervention nkavaho, sibyo? Hakwiye kurebwa uburyo iyi système ya Kagoma, urumva? Système ya Kagoma bikwiye kureba ukuntu ikoreshwa nyine muri ino ntambara ya Kongo, sibyo? Yego. Ariko reka mbireke gutyo. M23 ikwiye gutekereza ariko noneho akantu ngiye kuvuga aka kabiri, ariko se Mana mwije ko ndagasobanura ngo kiko nigenjera, ikabikora isiganwa, ikamenya ko yakererewe kuguruka. Urumva? Yego. Ujya ubona abana bakura, ariko wenda nk'umwana agatinda Kugenda. agatinda Gukambakamba. kugenda. Hakaba noneho nk'umwana ibyo byose bibaho, agahita asimbuka icyiciro cyo gukambakamba, agahita agendera rimwe. Agahita agendera rimwe, agafatiraho. Bana, agafatiraho kagira mu ntuza. Ako ka mwanya. Sibyo? So Mwifatireho igendere rimwe. Iyo Niko Muventura uvuze? Yikwishinga ntuza, yikwishinga izo système zindi zijyanye n'intuza, zijyanye n'imikurire n'imikorere, ngo ntabwo twabanza ibi. Reka da, icyiciro uragisimbuka, Sandri, uragisimbuka rwose, kubera ko isi iba yihuta cyane. M23 nihaguruke rero itataguje. Gutaguza ni kwa kundi kwiga gutambuka. Nihaguruke ifatire imeze nk'ikiramarato idataguje, sibyo? Yego. Kuko ni igihe cyo kwihuta, ni igihe cyo kwihuta. Ntabwo tuzi mu myaka 50 iri imbere, 30, 20, sibyo? Yego. Isi yaba igenda ihinduka, wenda ibihugu byimenya, buri gihugu kimenya ibyacyo. Ese izi ntambara zimaze kurambirana kugira gute? Ntabwo rero M23 yazifasha icyo kibazo, sibyo? Igenda gutyo ikambakamba. Niyirukanka idataguje, itanakambakambye, ifatireho basange M23 yagurutse nk'uko wahura n'akana kari.